Bosi, attention, Marezo! Igitego cya mbere cy'ikipe Djibril Ouattara, akazi gakomeye cyane gakozwe n'umuvandimwe Mugisha Gilbert. Hariya cenga umuntu aragenda afatwa n'ibifukunyu, cenga umuntu hariya agenda afatwa na muzonga, byinisha umuntu hariya ikinimba, amubyinisha igishakamba, arekura centre nziza cyane hariya muri box. Hariya Cheick Djibril Ouattara aravuga ati: "Mwana wanjye, ntabwo nakugora, ntabwo nagutenguha kuri iyi nshuro." Arazamuka, yikoza mu bicu, yikoza mu birere, terekaho umutwe nk'uw'intama hariya. Matumere mu nzombo Aruno atanga abagabo, aravuga ati: "Kuri iyi nshuro ndayamanitse." Kabisa. APR 1, Igitego ekipe ya cyiza Rutsiro cyane mu 0 kabisa. by'ukuri. Hey, hey. Akazi gakomeye cyane gakozwe na Gilbert Mugisha Barafinda, centre nziza cyane, neza cyane. Nibyo Firemo yahoze avuga ati: "Ngewe twariganye ku kintu kijyanye n'imibare, ndamuzi cyane, arindwa mubi." Ati: "Ikintu cya mbere nicyo muziho." Firemo arongera aravuga ati: "Ikindi cya kabiri muziho mu bintu bijyanye no kwiruka 100 metero cyangwa se metero 100, nabwo yarindwaga mubi." Nza kubwira Firemoni rero, ibyo bibiri yarabikomatanyije, arabihuza, abibyaza umupira. None dore umusaruro nguyu. Atanga umupira ku Munyaburikina Faso Cheick Djibril Ouattara, undi nawe agongamo n'umutwe, umupira uragenda ujya mu izamu. Cheick Djibril Ouattara, baza kundebera ibitego by'imitwe amaze gutsinda ku mupira w'umutwe. Cheick Djibril Ouattara ari hejuru cyane. Bya hatari, ameze neza cyane. Ni maneko hariya muri 18 yard box cyangwa se mu rubuga rw'amahina hariya yahagazemo, afite ukuntu aneka adversaire, sibyo? Wahagarara nabi ni amahirwe aba abonye, kandi amahirwe rimwe, kabiri, irya gatatu ntago yaguhusha, ntago yaguhereza kabisa. Ngira ngo Cheick Djibril Ouattara yujuje igitego cya munani. Ikintu gisigaye ni ukumenya ngo ni ibitego bingahe agize by'umutwe, kuko ni umwe mu bataka bazi gutsindisha umutwe cyane. Bamwita Cheick Djibril Ouattara rero. Bari ikibara kirya nanone. Igitego cya kabiri cy'ikipe ya APR FC gitsinzwe na Ruboneka Jean Bosco ku munota wa 45 w'igice cya mbere. The second goal for APR FC, the goal scored by Ruboneka Jean Bosco. Bamwita Ruboneka Jean Bosco, abwira Rutsiro ati: "Aya makado mukomeza kumpereza mwebwe, iya mbere mugize Imana ndayihusha, iya kabiri ntabwo naba nitwa Ruboneka." Kora amakosa, défense yose kipe Rutsiro n'ubu ngubu ntabwo barimo kumvikana. Umupira wa Ruboneka wenyine, arongera kuri kompora, riragenda risanga umuzamu batumera mu nzombo, nawe yigira yabonaga missile ndende cyane, umupira uragenda ujya mu izamu. Ikipe APR 2, ikipe Rutsiro 0, 0, 0. Ekipe ya APR, APR witwa Ruboneka, Ruboneka asa n'ubonekera abafana ba ekipe ya APR bari hano kuri stade Umuganda. Arabahagurutsa hariya hakurya ndababona, arabahagurutsa hano inyuma yanjye ndababona. Uwitwa Gatera Musa aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo nabishobora." Ahita ahagurutsa uwitwa Mumbere Marikodo Jonas, ahita ahagurutsa umuvandimwe witwa Olivier Ebwira Bandu, aravuga ati: "Nimugende mujye kwishyushya hano." Mu turere atase, reka turebe APR ashaka igitego riyo. Denis Omedinho yiyunga n'abafana. Denis Omedinho ono Igitego cya gatatu musajja mubiyamanyi kabisa. Denis Omega. Depoza neza cyane kabisa hariya mu izamu. Ku munota wa 70. Okora amakosa akomeye cyane umuzamu Matumere Monzombo Aruno, bimwe twagendaga tugarukaho mu kanya. Akora amakosa akomeye cyane, akora amakosa akomeye cyane, rekipera ballon neza cyane. Abasore b'ikipe ya APR baravuga bati: "Tuzi icyo dushaka twebwe, terekamo igitego cya gatatu cyihuse kabisa." APR 3, ekipe ya Rutsiro 0 we. Kabisa. Amakosa akomeye cyane yongeye gukorwa na défense y'ikipe ya Rutsiro n'umuzamu bafatanyije. N'umuzamu ashatse kuzana bya bintu by'amafiyeri byo gucenga. Yakomeje abikora, yagomba kukirya, yakomeje abikora inshuro nyinshi Bimwe cyane. twakubwiraga ngo umuzamu iyo yagize guhagarara nabi, agasohoka nabi, no kuzana aka kantu k'amafiyeri kuri attaque iri sérieux gutya, attaque izi icyo ishaka, hariya Ibitego bahita bagukosora neza bibiri cyane. byose APR itsinze Rutsiro ni amakosa akomeye cyane y'umuzamu n'abadefanseri be. Cyane rwose. Guhagarara nabi, kuvugana nabi, umuzamu ku bwiyemezi bwinshi cyane, over confidence, washaka gukora ibintu nyine by'abazamu bakomeye ku isi. Eba nibyo bitsindisha ikipe ya Rutsiro. Arashaka kuzana ibintu bya Alisson Becker kandi si Alisson Becker. Urashaka kuzana ibintu bya Wowe uri Matumere, urashaka ntabwo kuzana ibintu bya Szczęsny kandi wowe uri Wowe ntabwo uri Matumere. Szczęsny, wowe uri Matumere. Twabivugaga, atasiyo bongera gukora Reka turebe. amakosa. APR ashaka igitego nanone imbere za Igitego cya kane cya APR FC gitsinzwe na Mamadou Lamine Ba. Umva abafana hano, umva abafana, umva umufana wa APR, umufana wa APR hariya hakurya, abafana ba APR, abafana ba APR Rubavu barayishimuse neza burundu. Uwitwa Lamine Ba, Lamine Ba, Lamine Ba yoza amaso y'abafana b'ikipe ya APR, umurindi w'abafana ba APR. Uwitwa Lamine Ba aravuga ati: "Nanjye ntabwo naburiramo, ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka." Lamine Ba arongera yibera chéri w'aba APR, yibera chouchou w'aba APR kabisa. Aravuga ati: "Nk'uko Mose yafashe Abisirayeli akabambutsa Inyanja Itukura, nanjye nshaka kubambutsa uru rugendo rurava i Rubavu rugashyika i Kigali neza cyane." APR 4, ekipe ya Rutsiro 0. Ruvuyanga, Rutsiro barayisoje. Ruvuyanga, Rutsiro ntabwo yava inyuma ngo yishyure ibitego 4, ishyiraho n'igitego cya gatanu, biragoye cyane. Kabisa kabisa, ku kigero cya 80%. Umunota wa 70. Ku kigero cya 80%, ikipe APR irimo irasoza akazi kayizanye mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba, irimo iragapfundikira kabisa ya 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 kabisa. Reka nongere ngende nitangira ubutumwa kuko nanjye APR irimo iragenda inyorohereza akazi, nanjye reka nkakore. Iyi Rutsiro akanzanye nanjye nza ugasoza neza. Urabona APR iri gusoza akazi kayo neza, natwe tugomba gukora akazi kacu neza cyane rwose tunatuje. Roto mu nzozi, roto ntacyo rwose. Attention, Mawomo Victor, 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 Goal! Victor Mbawoma Chukwuemeka. Chukwuemeka, Chukwuemeka, cuku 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 cucuma umuntu hano, Chukwuemeka cucuma umuntu hano. Chukwuemeka yinjira mu kibuga mu kanya gato, yasimbura, aterekamo igitego cya gatanu, ashyiraho umusumari, aravuga ati: "Weho Rutsiro, turakubambye, Rutsiro turagushimangiye." Chukwuemeka, cutuma umuntu hano, vuguta umuntu hano, baramumesa neza cyane kabisa. Iyi défense ya Rutsiro yabaye iki? Défense ya Rutsiro yabaye iki? APR 5, ekipe ya Rutsiro 0. Twikomereza n'inzozi roto. Ruvuyanga, ikipe ya Rutsiro ibintu biri kwibaho ni akamaramaza hano. Makipe aragwira. Iyi ni shampiyona, bro.